n'abaturage bo mu karere ka Rutsuru bavuga ko ngo bahangayikijwe n'ibikorwa by'ubujura n'urugomo ndenga kamere ngo biri gukorwa mu muhanda Rubavu Karongi ngo bitewe n'uko muri aka karere hari igice cyashyizwe amatara ngo aterigeza acanwa kuva yashirwa uyu muhanda Rubavu Karongi kuva wakubakwa nago amategegaka n'umunsi n'umwe tukagira ingorane ingorane abantu bakatwambura bakanadohotera bitewe ko abari kumwijima abantu batareba ku muhanda nago guri kuba guri kubona ibisambo bikinjira mwo mwijima rero bikatwambura muri kino gitondo ndabyumvishe ko hari umugore utuye hano batangiye akaba hari nundi mugore nanone hano hepfo ku gasatiri gare hitwa mu rugete bahohote asohotse kubera umwijima baramukura bamujyana munsi w'umuhanda baramuhohotera usibye ngo yatabaje abantu bari baha umuntu wasohotse bwije akumva umuntu ari kuvuga yavuga bagatera yibuye bajya kure bagasanga umuntu yirutse wari kumunika ejo ahubwo bashimusa abagore babiri yaramanutse ageze ara hepfo wanasanga abantu bamuteze tamutera kaci bamwaka igikapu yari afite n'ibindi abo bantu nabo barabuze bashakishe barababuze bakomeza bavuga ko ngo nta mugore warenza saa kumi n'ebyiri ngo ataragera mu rugo saa kumi n'ebyiri n'igice zikigera nta mubyeyi nta mukobwa bakora urugendo bisaba ko afata umusekirite harimo ibisambo birengeje kuva saa kumi n'ebyiri biba byatangiye gutega abantu bitewe n'uko aho hantu haba hatabona ku mugoroba w'ubwije baradutangiye abadutangira bakadufata bakatwaka ibyo dufite bakamanuka mu bitare bakigendera nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bashengura n'uko iyo bamaze kwambura abagore ngo babafata no ku ngufu badamu bacu bona n'ubwo baterera n'umutaru bo bari kubafata kaci barangiza kubafata kaci bakabambura ibyo babambura barangiza bakanakibasamuza ku ngufu byihuse bakanakibasamuza pe bamwaka ibyo afite barangiza bakamufata no ku ngufu ibyo biri kubaho cyane ahubwo ni nabyo biriho muri iyi minsi ibyo kubasambanya ku ngufu bakanabambura ibyo bafite hari ukuntu umuntu avuye guhaha wenda yakerewe ugasanga baramwambuye no kumusambanya bikazamo bakomeza bavuga ko ngo bahangayikijwe n'uko hari uwo bashobora gutangira ngo babure icyo bamukuraho bakamwambura ubuzima nta kintu ufite banakwica banakwica n'ingoda yaguhitana nonese uba uzi yitwaje iki se ntago wamenya ibyo aba yitwaje nanone kandi bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabavuganira ngo aya matara agacanwe turasaba kugira ngo badushyiremo ano matara yacu gajye gaka umuntu ajya agenda ari kureba umuntu ari kugenda ari kureba ntawagutangira kuko umuntu mujya guhura ukaba wamubonye haba ari n'umwanzi ubona icyo yitwaje ukavuga ati ukaba wanamuhungira kure cyangwa ukatabaza aya matara baramutse bayakoze yagabanya ubujura noneho umuntu akajya agenda ahabona ku buryo icyo ujya guhura nacyo cyose uba wakibonye ukavuga uti icyo muhuye nacyo ni umuntu se cyangwa ni igisimba aramutse akozwe akaka na wenda ibisambo byaba bikeya ko cyajya kiraza kikaza wakibonye bikadufasha yuko nta muntu wapfa kuduhungabanya ko atatwamubonye ushobora no kumubona ukabona umuzi cyangwa se ukaba umuzi isura ku buryo bakubaza ate se yambaye ibintu bisa gute ukaba wabasha kubisobanura BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro ntibyadushobokera gusa mu gihe buzagira icyo bubivugaho tuzabibatangariza mu makuru yacu ataha Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro Nshimiye Imana ni umusore w'imyaka 24 y'amavuko mu buzima busanzwe avuga ko yakoraga akazi ko gutwara abagenzi ku magare ibizwi nk'akazi k'ubunyonzi mu gasantere ka Nyabugogo ngo yaje guhura n'ibizazane by'uburwara bw'amayobera ajya kwa muganga mu bice bitandukanye babura uburwayi bwe ariko nyuma aza koherezwa mu bitaro byitiriwe umwami Faisali aho byaje kugaragara ko arwaye igituntu cyo mu magufwa mbere nari umunyonzi hano Nyabugogo uburwayi bwanjye bwaje nka ku mugongo umugongo nkazajya nk'ibinini by'umugongo bikanga nkajya guca ibyuma nkazabyumva nagezeyo uburwayi bakabubura bakambwira ko nta burwayi mfite nza kugeraho uburwayi bunzahaza ndarwara ibyuka biranga kugenda biranga nyuma mu kwa munani nibwo babonye uburwayi nagiye mu bitaro bya CHK banyereza Faisali babonamo uburwayi ko ari igituntu cyo mu magufwa nciye muri sikaneri nari maranye
ngibi byatumye agurisha ikintu cyose yari afite kugira ngo abe yabasha kwivuza ariko biranga none kuri ubu akaba arimo gutabaza nyuma y'aho ibitaro byitira umwami Faisal bigaragaje ko kugira ngo abe yabasha gukira ikibazo cy'uruti rw'umugongo ngaruko yatanga miliyoni zisaga 22 z'amafaranga y'u Rwanda narwaye igitunu cyo mu magufwa abizi nkimaranye imyaka 3 ngiye kwa muganga banyereza kibagabaga mu cyuma banyereza Faisal sehashika ngezeyo banyereza Faisal ngezeyo sanga amafaranga ni menshi sanga ni 22,000,000 na 470,000 n'ibiceri 400 kugira ngo bamvure ikibazo cy'umugongo n'igufwa ry'umugongo ryacomotse biturutse kutuntu cyo mu magufa umuryango nta n'imitungo nari mfite isambu nari mfite narayagurishije nivuza nta muryango mfite n'uwo tubana nawe ntabwo yishoboye ntabwo muri make ntabwo twishoboye ngakimara kubona ko nta bushobozi cyane ko yaba we na mama we bari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe yandikiye ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo busaba ubufasha ngarikaza gutungurwa nuko yaje guterwa utwatsi ngo kuko nta bushobozi nabo bafite nandikiye RSSB RSSB nyandikiye barambwira ngo ningende ntegereze ndategereza bamamagara bambwira ko nta bushobozi uburwayi bwanjye butagomba kuvurirwa kuri mituweli najya mu karere nandikira nca mu mudugudu baranyandikira njya ku murenge uransinyira umudugudu ni umudugudu wa Gashinya akagari ka Gasura umurenge wa Nduba akarere ka Gasabo nagiye muri Gasabo bangayo ibyo bansabaga ibipapuro z'uko z'uburwayi n'amafaranga ndabibereka abantu bambwira ko ntegereze meya akagira icyo avuga nahuye na Deja aza kumpamagara ambwira ko ngo ayo mafaranga ari menshi ngo bitakunda aba nifuzaga ko haba umugiraneza bakumva ko yamfasha. Aha ni hahera atanga nimero za nyina umubyara nta mbabazi Annonciata kugira ngo waba ufite umutima wa kimuntu agire uruhare mu kuba yamutera inkunga akaba yabasha kwivuza ubwo ibaruye ku mukecuru wanjye ari we nta mbabazi Annonciata 0792 12 42 3 usibye kuba agowe n'ikibazo cy'ubuzima ndetse n'imibereho kuri ubu birageraniwe kuko yaryaga ruka avuye gutwara abagenzi ku magare ariko kuri ubu ngubu ngo akaba ashobora no kuba yamara iminsi 3 atabonye icyo yakoza mu kanwa bitewe n'amikoro ya nayo BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi ni nyuma y'inkuru BTN TV twe twabagejeho igaruka kuri bamwe mu babyeyi banze gukingiza abana babo urukingo rw'imbasa aho bamwe mu bajyanama b'ubuzima mu kagari ka Karengera mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda babwiye ko batakingiza abana babo kubera imyemerere bikaba nk'imwe mu nzitizi mu kazi k'aba bajyanama b'ubuzima nk'uko babigarukaho imbogamizi twagiye duhura nazo bahuye nazo mu mudugudu wa Mbari kandi tuzi ko zirimo abana banze kudukingurira kandi tuzi neza ko bahari bishingiye ku iyo myemerere imyemerere ni amadini niba ari amadini atabemerera gukingiza ntago mbizi ariko iyo duhuye n'izo mbogamizi ibyo duhita tubibwira ubuyobozi akaba ari bwo bujya kubaganiriza ni muri Mbari gusa n'undi muntu umwe wo mu mudugudu wa Nyarutovu n'izo mbogamizi zabonetse mwaka kagari ariko nk'abo ngabo babikingiranye bakanga ko tuganira urumva kiba ari ikibazo ariko abo ngabo nabo tubakorera raporo tukayohereza ku kigo nderabuzima kikavugisha abayobozi ubuyobozi bw'akagari nyine wabonaga batabyumva bakavuga ngo barakingije
runo kingo kabona ntibarwumva ubwo utarakingije urwa mbere hari giye abari impamvu ze bwite hari giye ari impamvu z'imyemerere abanze gukingiza abajyanama bavuga ko banze kubakingirira ko babakingirira bakiruka cyangwa bagakinga ku mpamvu z'imyemerere yabo bamwe mu babyeyi bahamya ko iyo myemerere idafite ishingiro ahubwo ko bamwe muri abo babyeyi hari guhemukira abana bibyariye ubuyobozi bugomba kubijyamo bugashishikariza abo babyeyi gukingiza abana babo kuko ingaruka zizagira abana biturutse ku myemerere y'ababyeyi babo ariko abana nibo bazahura n'izo ngaruka ibyo rero bitume twongera gusubira kuri icyo kibazo cy'icyo cyorezo cy'imbasa kandi leta idushishikariza kwigomba kukirandura mu gihugu cyacu mwanje ubwanjye impamvu ngunda gukingira abana cyane mwaba ngabanje barwaye isero iyo bajya kuba batarayikingiwe abana banjye mba narabashyinguye kuko bararembye cyane umubiri uragenda ubashiraho irabazahaza ariko bajya kuba batarahawe inkingo zabo rwose abana banjye ntabwo mba nyibafite namenyesha nk'umubyeyi utarakingira umwana we kuko gukingira ni ikintu cyiza cyane umubyeyi aho ari hose yakagombye gukingira umwana niyo mpamvu ngomba gukangurana na bagenzi banjye kugira ngo bajye bakingirira abana babo igihe kuko natwe twakingije nta kibazo abana bacu bagize ibyo ari byo byose leta ni umubyeyi iratureberera ntabwo yadushakira ibitugirira abana nabi nayo irashaka kugira abana bazima bafite amagara mazima u Rwanda rw'ejo hazaza nge nabona yuko ari nko gukerensa cyangwa se wenda ari imyumvire kuko amatangazo aba yaratanzwe haba kuma mu manama n'ahantu hose amatangazo aratangwa nabyita rero nko gukerensa igikorwa kuri ubu ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi bwemeza ko ari ikibazo bugiye guhagurukira mu kuzamura imyumvire kuri bamwe nk'uko bigarukaho na Dr. Nahayo Silveri umuyobozi w'akarere ka Kamonyi ubundi umvu kwikingiza ni inshingano y'umubyeyi kugira ngo afashe umwana kugira rero bwa bidakozwe biturutse ku myizerere na mu by'ukuri ni ubukangurambaga no kubaganiriza kugira ngo bakomeze kugenda bumva neza uburyo bafasha abana babo cyangwa se n'imyumvire ikaba yahinduka kugira ngo bakomeze nabo igihugu cyihaye icyo dukora twe ni ukubaganiriza kandi no mu bikorwa bitandukanye aho byagiye bigaragara ko abafite imyemerere rimwe na rimwe bisaba kuba abantu baganirizwa twajya tubikora n'icyo numva ni ukubaganiriza kugira ngo nyine babashe kumva neza impamvu yo gukingiza abana impamvu uwo murongo washyizweho ariko kandi numva yuko kubyumva turi kugorana ku ruhande rw'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC bavuga ko gahunda ari ugukingira abana bose bari munsi y'imyaka 7 mu kongerera ubudahangarwa mu mibiri yabo mu gihe indwara y'imbasa kuri ubu iri kugaragara muri bimwe mu bihugu by'ibituranye n'u Rwanda Janvier Kamanzi BTN TV Munyaramagi.